Nongiye kuguha ikaze kuri channel y'uyu munsi. Nizere yuko umeze neza cyane aho uherereye kandi uri kwitegura gusoza umwaka mu mahoro, mu bwishimo, kuko nibyo mpora mbifuriza buri munsi aho muherereye hose. Nizere yuko Imana iraza kubafasha ibintu byose bikagenda neza, ibyahise umwaka ushize byose bikibagirana n'uwo mwaka, mugatangira ibyiza muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku ikintu kiranga umusore uri mu rukundo by'ukuri. Umusore uri mu rukundo mu by'ukuri afite ibintu byinshi cyane usanga bimuranga, ariko uyu munsi turaganira bikeya bishoboka kuba byagaragarira buri muntu wese iyo wabirebye mu by'ukuri ukamenya uti uyu muntu byo ndabona ari mu rukundo. Ikintu cya mbere rero aha navuga, iyo umusore ari mu rukundo by'ukuri afite indoro idasanzwe akureba, ku buryo iyo umurebye mu by'ukuri usanga indoro akureba itandukanye n'uburyo ashobora kuba areba abandi bantu. Iki kikakugaragariza mu by'ukuri yuko agufitiye urukundo, kuko iyo umurebye ari mu nshuti cyangwa se ari mu bavandimwe be, iyo ureba uburyo abareba ariko wowe mwahuza amaso indoro aba akureba, mu by'ukuri ikugaragariza ikintu kimwe kitandukanye n'icy'abandi. So indoro ye ni ikintu kimwe kimuranga gishobora guhita kikubwira ati uyu muntu mu by'ukuri ndabona yuko ankunda by'ukuri. Ikindi kintu gishobora kuba cyaranga uyu musore, nk'uko twabivuze, iyo ari mu bantu akenshi uburyo aganira ndetse uburyo avugisha inshuti ze cyangwa se abavandimwe, ijwi rye akenshi rihora ritandukanye n'uburyo aza iruhande rwawe akuganiriza. Ijwi rye rirahinduka akenshi, ijwi rye usanga ritandukanye mu by'ukuri n'uburyo aganiriza abandi bantu, ariko iyo akuje iruhande ijwi rye usanga ari nk'irya marayika. Iryo jwi rero nuryumva mu by'ukuri uzamenya neza yuko uyu musore ari mu rukundo by'ukuri. Uyu musore kandi yifuza kenshi kuguma iruhande rwawe, kabone niyo yaba afite ibintu byinshi bishobora kuba biri kumutuma ataba iruhande rwawe. Muri we yifuza umunota ku wundi, isaha ku yindi, yaba ari iruhande rwawe. Nubona umuntu ufite iyo myifatire yifuza yuko muhorana, abari iruhande rwawe, agukoraho, muganira, icyo ni kikwereka yuko mu by'ukuri aba ari mu rukundo nyarwo ashaka kugira ngo nawe ubibone. Akenshi iyo twitegereje abasore cyangwa se abagabo muri rusange, akenshi tugira mentalite yo kuvuga tuti icyo anshakaho ni kimwe ndakizi. Akenshi tugatekereza yuko abasore baba bashaka kugira ngo baryamane n'abakobwa. Uyu musore rero ikizamuranga mu by'ukuri kuryamana ntabwo ari byo ashyira imbere cyane muri uwo mubano wanyu, kuko aba ashaka kugira ngo abanze yubake uwo mubano. Ibyo niyo byabaho kera mwarashatse, ni ukuvuga yuko bizaza, ariko si cyo kintu ashyira imbere cyane muri uwo mubano wanyu. Nubona umuntu rero mu by'ukuri utihutisha guhita agwa kuri iyo ngingo, mu by'ukuri nuko azaba afite urukundo nyarwo rumuranga mu by'ukuri. Ikindi kintu rero cyo uzaboneraho uyu musore mu by'ukuri, usanga kenshi asa nkaho yifuza kumenya uko umerewe umunota ku wundi, ugasanga yifuza kumenya neza niba wiriwe neza cyangwa se niki kiba kiguhangayikishije. Ugasanga mu by'ukuri utubazo twawe waba ufite ku ruhande, mu by'ukuri arashaka kugira ngo atumenye, kugira ngo nawe akwereke yuko mu by'ukuri muri kumwe nawe gatanu kuri gatanu. Ikindi rero kizaranga uyu musore, uzamubona yifuza kenshi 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 kugufasha mu bintu bitandukanye. Aha twavuga mu by'ukuri haba imirimo itandukanye. Murabizi yuko twebwe abakobwa mu by'ukuri akenshi mu mirimo akenshi usanga hari ibintu tudashoboye. Uyu muhungu rero uzabona kenshi ashishikariye kuza kugira ngo agufashe mu byo waba urimo urakora, haba se mu mirimo y'intoki usanga hari bimwe bitugoye, akenshi usanga ari we wihutira kuza kugira ngo agufashe, akwereke yuko ari iruhande rwawe. Si ibyo gusa, ahubwo uyu muhungu usanga akenshi nabwo
agufasha mu bikoresho bimwe bitandukanye, ukabona hari ibyo akuzanira, akugurira, akaguhereza mu by'ukuri kugira ngo akwereke yuko akwitayeho. Aha kandi si ukuvuga gusa yuko yita ku byo kugufasha, haba ku mirimo y'amaboko cyangwa se ku byo aguhereza, ndetse iyo abona yuko ibyishimo byawe biri hasi, agerageza gukora uko ashoboye kose kugira ngo aguhe umunezero uhagije muri wowe, kugira ngo unezerwe umunsi ku wundi. Ikindi uyu musore ikimuranga akenshi iyo muganiriye, ahora akubwira yuko abura ibitotsi ijoro ryose. Iyo iki kintu kikugezeho akenshi, ni ikintu kikwereka yuko mu by'ukuri ari mu rukundo, kubera yuko umusore uri mu rukundo by'ukuri akenshi iyo aryamye arara yigaragura hirya no hino, ugasanga ibitotsi byabuze kubera yuko akenshi abatekereza uwo mwari, akenshi abatekereza ibihe byiza bagiranye, akenshi abatekereza yuko ntago ari we uraza kurota bongeye kugira ngo babonane. Uyu musore kandi ikintu kimuranga, mu kanwa ke hahoramo ijambo ndagukunda. Akanwa ke aguhera mu gitondo akubwira ati ndagukunda, saa sita ndagukunda. So iryo jambo ni ikintu kimuranga akenshi, usanga yuko mu by'ukuri abivuga usanga bimurimo. Iryo jambo riragaruka kenshi kenshi, ntabwo ari wa muntu ubivuga gusa kuko hari ikintu akeneye, abikubwira buri munsi, akakubwira yuko agukunda. Iryo jambo ni ikintu kimubamo mu maraso cyane. Ikindi rero navuga yuko kiranga uyu musore, nuko akwizera mu bintu byose waba ukora, ndetse agashaka kukwereka yuko uri uw'agaciro. Burya umusore ugukunda mu by'ukuri arakwizera. Iyo akwizeye kandi ikintu kikwereka yuko aguhaye agaciro. Iyo yaguhaye agaciro ni ukuvuga yuko afite urukundo nyarwo muri we. Iyo yakwizeye mu by'ukuri n'icyo umubwiye cyose usanga gifite akamaro gakomeye cyane kuri we. So mu kwizera ndetse no kukubaha ni ikintu gisa nk'aho kiranga abo basore baba bari mu rukundo. Uyu musore rero kandi kimuranga mu by'ukuri ni uko umuntu wawe ukunda mu by'ukuri yaba inshuti, yaba umuvandimwe, uyu musore mu by'ukuri ijana ku ijana akwereka yuko abo bantu wishimira adashobora kubashyira kure ye. Arabishimira nawe, arabakunda, akakwereka yuko kabisa muri kumwe kubera yuko ubakunda, nawe arabakunda, akabubaha, akakwibutsa ndetse rimwe na rimwe ati ese waba wamuvugishije bimeze gute. So mu by'ukuri abo ukunda akenshi nawe usanga yuko abakunda kandi akanabubaha. Ikindi rero kiranga uyu musore mu by'ukuri, agukundira uko uri kose. Mu by'ukuri buri musore kuri iyi si afite uburyo ahitamo umukobwa. Si ukuvuga yuko hari umukobwa w'igitangaza ku buryo buri musore azamwirukankira. Buri musore aba afite uwo bamacinga, uwo areba akavuga ati uyu niwe mutima wanjye unyuze. Uyu muhungu rero iyo akubonye uburyo waba umeze kose, mu by'ukuri biramunyura, kandi kuri we ugasanga atifuza kugira ngo akubone wahindutse, ahubwo akagukundira icyo uri cyo kano kanya, bitavuze ngo azagukunda kurushaho nakubona umeze gutya na gutya warahindutse. Warurukara se arashaka kugira ngo ubeho inzobe, waruri inzobe se arashaka kugira ngo uhinduke urukara, warunanutse se yifuza ko wa ubyibuha. Mu by'ukuri uburyo umeze kose uyu musore iyo akubonye agukundira ibyo ngibyo. Mu by'ukuri ni ibyo uyu munsi nagira ngo mbereke ibimenyetso bishobora kukwereka yuko umusore ari mu rukundo by'ukuri. Niba rero nawe ufite icyo uzi kuriho iyi ngingo, udusigire aho hasi muri comment uko watubwira uburyo umusore ari mu rukundo, ibimenyetso agaragaza. Ndishima cyane iyo nsomye comment zanyu, biramfasha cyane kuko biranezeza kubona yuko twese turimo turatanga ibitekerezo byacu kimwe. Murakoze cyane rero kuba mufashe uyu mwanya mukareba video y'uyu munsi, nizere yuko ibagwa neza cyane aho muri hose. Naho ubutaha kandi musoze umwaka neza, Imana ibarinde aho muri hose. Bye bye.